bitandiranye n'umu mama ari kumwe n'umukobwa bari kuganira ariko ubona ko ibyo bari kuganiraho batari kubyumva kimwe. Nuko umu mama ati ntabwo numva ukuntu umuhungu wanjye yaba afite umukobwa bakundana n'abimbwire, ikindi kandi ntago ajya atera inda pe kuko aba yarabimbwiye. Uwo mukobwa ati ni ukuri nyakubahwa Patricia de Santos, ubwo nibwo butumwa bwanjye nashakaga kubabwira kuko ntago akinyitaba kuri telefone, niyo mpamvu ndi hano. Ubwo mu gihe uwo mukobwa akiri kumubwira ko umuhungu we yamuteye inda none akaba atakimwitaba kuri telefone yamuhamagaye, bagiye kumva bumva hari ukomanze. Ubwo mu mama ati nyihanganira gato ndeba abakomanze ndaje. Ubwo mu mama yaragiye agiye kureba abakomanze agenda yivugisha ati mana yanjye kuko ibi byo ndabigenza gute. Ubwo agikingura asanga ni umwana w'umukobwa wakomangaga. Uwo mwana ati mwiriwe aha niho kwa Arani, ese ubundi uri hano wenyine mama? Ubwo ibyo yabivugaga yinjira maze uwo mu mama ati yego ni kwa Arani aba hano ariko se ubundi umushakira iki? Uwo mwana ati byiza cyane none se mama ndeba Arani yanteye inda rero narinje kubimubwira kuko ntago nigeze muha igisubizo cyavuye mu kwisuzumisha. Ubwo mama we yabuze icyo akora arangije ati ok nyine urabizi umuhungu wanjye rero yagiye gutembera gusa azaza ejo, byaba byiza rero ugarutse ejo kuko nibwo azabageza aha sibyo, hari ikibazo ngaho ubugiye tuzabona n'ejo umuhungu wanjye yaje. Ubwo ako kana kahise kagenda wa mama asigara byamucanze ati mana yanjye ibi koko ni ibiki? Mana yanjye ko umuhungu wanjye arananiye abakobwa babiri bose yateye inda mana yanjye we. Ubwo wa mukobwa yasize mu nzu yahise aza ati ninde wari ukomanze, yaba ari aranuje? Wa mama ati oh no ni abacuruzi bwo ku muhanda bari bakomanze babwiye ko nta kintu turi bugure bahise bagenda nta kibazo twasubira mu nzu. Ubwo mu gihe akiri kumubwira ibyo wumva hari undi ukomanze ku rugi. Ubwo ahita abwira wa mukobwa ati ese kuki utari kujya mu nzu, ndaje dukomeze injira nta kibazo, ndaje genda wicare ndaje. Maze uwo mama asigara yivugisha ati mana yanjye koko uwo ninde se uri gukomanga akura bizi. Ubwo baragiye akingura n'umujinya mwinshi ati no ntubimbwire ushaka umuhungu wanjye se, none ko mbona usa nk'utwite? Maze uwo wakomangaga ati yego nibyo ntago wibeshye aha niho kwa Arani, ahubwo se Arani arahari? Naramwandikiye yanga kunsubiza kandi nta nubwo ari kunyitaba kuri telefone, none narinje ngo tubonane. Mama Arani ati no nyine ntago Arani ahari ariko azaza ejo sibyo, uzagaruka ejo. Maze ahita afunga n'agahinda kenshi ati oya mana yanjye umuhungu wanjye yateye inda abakobwa batatu bose ndabigirane koko. Yibuka ko yasize umukobwa mu nzu maze ahita agenda ataragera kure yumva hari undi ukomanze ati oya ubwo se yaba n'undi mana yanjye cyangwa ubu ni abayobozi baje? Nyagasani mfasha ni ukuri ndakwinginze. Maze ubwo mama Arani yahise ajya gufungura, ubwo agifungura abona ni umuhungu we Arani winjiye ariko yasinze cyane. Wapi ntabwo bishoboka Arani vayo hano senyine, ahita amufata amukurura amatwi n'uburakari bwinshi. Ubwo Arani ati mama rekeraho senyine. Mama ati niko umuhungu wanjye, ibi ni ibiki koko? Usigaye ubahe koko? Reba uheruka hano ejo bundi hashize ubundi uba wagiye? Arani ati mama mba ndi kumwe n'inshuti zanjye ariko urabizi. Mama ati Arani hano haje abakobwa batatu ngo niwe wabateye inda kandi bazagaruka kugushaka ejo, ngaho mbwira ibyo bintu umuntu wabivuga ngo ntiwateye inda abakobwa batatu bose, ngaho mbwira ndakwinginze mbwira Arani mbwira. Ubwo Arani barasesa ati ako mama ni ukuruhura mu mutwe mpande umuhungu wawe wangize umuntu utandukanye wambwiye ko ngomba kugira n'umukunzi umwe gusa sibyo se mama? Mama we ati Arani rekeraho se nyine kumbwira ibyo bintu byawe bitumvikana, ubwo se ninde uzajya ugufasha wowe n'abagore bawe? Arani ati mama tuzi ariko papa wanjye ni umukire ndabizi, erega dufite amafaranga mama wowe ntabwo ubibona. Ubwo wa mukobwa wasigaye mu nzu abaraje ati Miss Patricia ibintu byose bimeze neza ko numva uri kuvuga nabi?
ubwo ageze aho Aaron na mama we bari maze Aaron baramubonye naho Aaron ati oh mukunzi wanjye nishimiye ubuzima bushya bwanjye nawe ubwo yabivugaga asa nk'ugiye kumuhobera umukobwa ati yagirayo se nyine ufite kunsubiza noneho se ubutumwa nakwandikiye n'inshuro naguhamagaye muri uku kwezi urabizi nari nizeye ko uzakora inshingano zawe ku giti cyawe n'uyu mwana wawe ntwite ariko wambwiye ko ntacyo uzamfasha Morano ati no murikiraho ndabasabye niko warane ngo wavuze ngo iki nta soni ubwo mukobwa babwiye mama warane ati nyakubahwa Patricia ndabizi ko wowe wenda ushobora kunyumva nk'umuntu wabyaye ndi umuntu wita ku nshingano ze ariko uyu mwana wanyu ntwite nzamubasigira hano wenyine mama warane ati Irene ndabizi wita ku nshingano zawe ariko ibyo ntuzabikore pe guha Irene yahise yigendera ubona ko anababaye ahita asunika Aaron ati ngaho mva imbere se nyine nuko Aaron asigarana na mama we ati mama wabivugaho iki se ibi ni ibiki mama we ati Aaron uyu ubona n'umwe gusa muri batatu wateye inda ese ubundi ni iki uri gupanga gukora maze Aaron ati mama ubundi gupanga ko ok ngiye kuryama ahita anagenda koko mama ndagukunda ariko ndananiwe cyane umwana ati no arani ntago ibyo wabinkora oya pe ejo basi uzaba uhari kuko hano arani ati ibyo tuzabereye mama ubwo mama arani yasigaye aho wenyine yibaza icyo gukora byamuyobeye ati ndakura iki mana yanjye ubwo bidatinze baratwereka umugabo uzahamagara ati shedi naje ndi mu rugo nageze maze mama warane ati wiriwe gute mugabo mwiza umunsi wagenze neza umugabo ati yego byagenze neza nta kibazo ubwo barimo barasuhuzanya umugabo ati aranarihe se umugore ati nk'ibisanzwe rero yagiye muri bya birori n'inshuti ze maze birangira arayeyo kandi arabizi mu birori haberamo ibibi byinshi none ubu atararangiza kuvuga umugabo ati sheri tuza ariko mbikubwiye inshuro zingahe ko ari wowe mugore hano mu rugo umuhungu wacu umutwara uko wishakiye urabizi buri gihe ngewe nzananiwe sibyo ngaho rero umunsi uhurize hari ibyo washakaga kumbaza umugabo nawe yahise ajya kuryama ko yari ananiwe avuye mu kazi maze mama wa Aaron agira ubwoba ariko yemeza ko agiye kubibwira umugabo ati mana yanjye mfashe pe ubwo mugore muguhindukira abona umugabo arirambitse ati sheri ni ukuri Aaron yateye inda akibivuga yumva uwo ari kubwira yatangiye kugona ati sheri urasinziriye ati mana yanjye ibi byo mbyite ngo iki koko sheri urabizi Aaron niwe nshingano zanjye rero sinamutizana ngomba kumufasha mana yanjye mbabarira umbwire icyo ngomba gukora kuri ibi bintu ubwo uko yivugisha ibyo byose niko yigira inama ko agomba gufasha umuhungu we maze niko kujya gukora mu mufuka w'umugabo we ngo arebe ko harimo amafaranga yo guha Aaron ngo azakemuze ibibazo yari afite ubwo yakozemo akuramo amafaranga maze aragenda ati aya ngaya arahagije ubwo bwarakeye Aaron abyuka ari kwayura ati mama ubwo mama wati waramutse Aaron Aaron ati waramutse mama mama wa Aaron ati muhungu wanjye akira n'amafaranga ikindi kandi ntuze kugira ahantu ujya kuko ufite kuganira na baba kubwo wateye inda uranyumva neza bose uko ari batatu ufite kwicara ukabaganiriza turumvikana nta kandi kazi ufite Aaron ati uyu ni mama wanjye reba aya mafaranga yose ni menshi ubanza ariyo papa azajya mpa buri munsi mama warane ati mana yanjye abana ntibabona pe Aaron ati tuza mama ibintu bigire nk'ibyoroshye sibyo kuko nzabikemura mama warane ati Aaron nyumva ariko nshaka ko tuganira ubwo Aaron yari ari gusohoka mama wamusaba ko baganira yaragiye gikingura abantu undi mukobwa muri babandi yateye inda agarutse nk'uko bari babimubwiye ngo azagaruke ejo maze Aaron ati Merani sheri umeze gute amakuru yawe se maze ubwo Merani ahita amwiyaka n'umujinya mwinshi ati ndekura se nyine
Nakubwiye ko ntwiturangije ungira ikigoryi, rero ugomba kugira icyo umbwira kuri uyu mwana wawe ntwite. Ikindi kandi sinshobora kuva hano tutarabikemura. Aaron ati cururuka shedi, ntubizi ko nkukunda se, ngaho tuzi ibintu byose turabikemura. Ubwo Aaron yahise amuhereza amafaranga, maze Meran ati ariko ubundi utekereza gute, uri muzima? Ibintu byose ni ukubikemuza amafaranga. Ubu dufitanye umwana, ni inshingano nziza rero ko tugomba kumwitaho. Akomeza agira ati ariko Aaron, reba ukuntu uri guseka muri ibi bintu. Ntagusika ari ibihe bitoroshye turi gucamo. Ni ukubona ko Aaron yanegirije ibyo bintu bari kumubwira ati ngaho niba udakeneye ayo mafaranga yansubize. Maze ubwo papa wa Aaron abaraje ubona ko agiye mu kazi ati mwaramutse, ko muri hano mu marembo se? Uyu mudepite se ninde ko mbona atwite? Niba ntibeshye. Mama Aaron ati uyu nyine bamwita Meran, ni inshuti ya Aaron. Papa wa Aaron ati ok, ni byiza, nishimiye guhura nawe Meran, gusa ndabona ukiri umwana ariko ngo ugiye kuba mama. Byakugendekeye gute? Kuki nta bwirinzi wakoresheje se? Nuko yibuka ko ari gukererwa ku kazi ati ati muhungu wanjye umeze neza? Ntabwo nibaza ku myaka yawe mike ibaye papa, ako ndizera ko mama wagukorera buri kimwe, akugira inama ngo utazajya mu bindi bikazakugiraho ingaruka. Ok rero kangende ndi gukererwa turaza gusubira. Ati sheri, kangende ntakererwa mu kazi, mugire umunsi mwiza. Nawe ati yego dadi, nawe ugira akazi keza. Ubwo Meran ati ibi ntabwo nabyizera, cyane cyane kandi biri kuva kuri wowe madamu. Ndabizi afite ikinyabupfura ariko urimo kumurinda aya mahitamo. Ariko urabizi nzagaruka nyuma kandi nshaka ibisubizo, ntago ari aya mafaranga yanyu. Ubwo Meran yahise abajugunyira amafaranga yabo maze arigendera. Ubwo Aaron na mama we basigaraho birabayobera, maze Aaron ati mama ntubireba se? Mama we ati oya ntago nabyihererana, kuko ibi birahagije, ntago byakomeza gutyo. Kuko ufite kubaganiriza bose, mubishaka mwabikora kandi. Aaron ati ah no mama, uzi ubuzima neza, rero ngomba kugumana n'umwe gusa, nta n'umwe nabana nawe hano kuko ntawe nkunda cyane. Ubwo mama Aaron yarakajwe no kumva ko muri bari abakobwa Aaron yateye inda nta n'umwe akunda, maze n'umujinya mwinshi ati pfa imbere se nyine. Ubwo bamukubise urushyi rwiza rwiza. Nuko Aaron nawe ati mama urakora ibiki? Araseka. Ubwo mama we nawe yabonye ko akoze amakosa yo gukubita umuhungu ugiye kwibaruka abana batatu, nawe atangira gusaba imbabazi ati muhungu wanjye ni ukuri mbabarira, ni umujinya ubinkoresheje. Aaron ati winsaba imbabazi mama, ndabizi n'ubundi uranyanga cyane, ngaho byikurikiranire mama, bye dusubire. Maze Aaron ahita agenda asiga mama we aho ngaho wenyine. Mama we asigara aho wenyine n'agahinda kenshi ati Aaron muhungu wanjye ni ukuri jya unyumva, kuko ntago nkwanga, ubu sindakora iki koko? Ubwo mama wa Aaron yaragiye ibintu byose byamucanze, mbese wagira ngo ni wewe wateye inda. Mana yanjye mu minsi ibiri gusa nibye, nabeshye, ni ukuri ibi ntibigomba gukomeza gutyo, kuko mfite umubyeyi wanjye ari we Roho Mutagatifu Nyagasani, ni wowe mfite wo kundengera. Ubwo uko akiri muri ibyo ari kwiragiza Nyagasani, yumva hari ukomanze ati oya se kandi ubwo se ninde ukomanga? Ubwo yaje gukingura abona ni ba bakobwa umuhungu we yateye inda. Umwe ati hello Miss Patricia, nagiranye na Aaron ikiganiro gishimishije kuri telefone, ubu se noneho dushobora kwinjira? Mama we ati yego mwakinjira nta kibazo, ni karibu. Mana yanjye ubane nanjye basi. Ubwo baraje bicara muri saro bose uko ari babiri. Uko mama wa Aaron arimo gutegura ngo bakire, ubwo nabo babona ko afite ikibazo. Umwe ati tuza mama, ni ukuri tuza wigira ikibazo. Ubwo yarabakiriye bose, barangije baramushimira, maze nawe aricara batangira kuganira. Ngaho Miss Patricia, nta kibazo mwatubwira, ibijya mbere ari ibiki? Nuko mama wa Aaron ati bakobwa banjye rero, ni ukuri umuhungu wanjye Aaron mwese ko muri hano yabateye inda,
kandi ntago rimwe gusa kuko hari undi mukobwa nawe yateye inda nawe araza kuba hageze mu kanya gato rero ndabizi nakoze nabi mfasha umuhungu wanjye guhisha ibi byose gusa mumbabarire n'ukuri mumbabarire pe ubwo baraho umwe ati mama tuza n'ukuri kuko urukundo umubyeyi ashobora guha umuhungu we ni runini ariko ntashobora kumurinda amakosa ye y'ubuzima bwe bwose Aran yakoresheje nabi urukundo rwawe nk'uko natwe yabidukoresheje maze bikaba bimeze gutya rero ugomba kubanza kubimenya kugira ngo bikosore mama wa Aran ati nibyo ndabyumva abana banjye nicyo gihe ngo Aran yite ku nshingano ze ubwo Aran yaratashye azahamagara ati umwamikazi w'urugo rwacu uri hano ninde uri mu rugora mama ntago uri hano ubwo Aran yarakomeje ageze muri salo bakubitanya n'umwe muri babakobwa yateye inda ati urukundo rwanjye amakuru yawe se umeze neza ubwo Aran agihindukira ababonye n'undi yateye inda nawe yumvise imwe ikaragiyeho nuko agenda asa nk'ubahunga ngo yigire mu cyumba cye ubwo abahuye n'undi nawe yateye inda yumvise imwe ikaragiyeho nuko agenda asa nk'ubahunga ngo yigire mu cyumba cye abahuye n'uwa gatatu nawe yateye inda maze agira ubwoba bwinshi atangira kuvugishwa ati ndabona nyine ndabona mwansuye gusa ntabwo mwari mwabimbwiye ubwo ibyo byose yavugaga agenda bahunga mu kugenda abagonganya na mama wati mama ibi ni ibiki mama wati arani iki nicyo gihe ngo wite ku nshingano zawe ugomba kuza ukaganiriza bariya bakobwa bose kuko ni wowe wabateye inda Aran kubera ubwoba bwinshi n'amasoni ati mama oya pe oya mfasha mama wati Aran ngwino muhungu wanjye uzabyitarutse kugeza ryari iki nicyo gihe ngo ubikore ngwino ubwo Aran yaragiye ajya hagati y'aba bagore be kuko niwe wari wabateye inda n'ubwoba bwinshi abura icyo avuga ati ok mama aba ni bande mama wati nyaboneka ganiriza aba bana bagutwitiye nicyo gihe Aran bikore nicyo gihe ngo bikore ubwo Aran yikuyemo ubwoba maze yumva ko ari ibintu bibaho nuko arahindukira arabasuhuza maze arababwira ati ok nyine mwese uko muri hano twararyamanye none mukaba mumwitiye nimugire ikibazo papa wanjye n'umukire azabafasha hamwe n'abo bana kandi mu by'ukuri niba nshaka no atararangiza kuvuga papa w'abarinjiye yaje ari kwivugisha ati Aran sinshobora kwizera ibintu byose urimo kuvuga mbwira n'ibiki Aran ati papa ntugomba kuba uri mu kazira papa Aran ati yego nakagombye kuba ndi mu kazi ariko mama wawe yampamagaye kandi yambwiye ko byihutirwa nuko rero nahise ngaruka kuko nzi buri kimwe gusa ntabwo nabyumva ukuntu uri muri bamwe bakuze batagira inshingano nk'uko mama wawe numvise abimbwiraho ubwo mama wati mugabo wanjye nukuri ndabizi ko byari mu nshingano zanjye mwambwiye inshuro nyinshi ko ngomba kwita kuri Aran gusa ntabwo nabikoze uko byagakwiye kugenda mumbabarire ubanza ndi ikigoryi kitazi kwita ku bana gusa nsabye imbabazi mumbabarire ubwo umwe muri abakobwa yahise avuga ngo no ntimukamubwire gutyo kuko ni inshingano zanyu mwembi kwita ku muryango ntabwo rero byarebaga mama we gusa ahubwo n'umwana yari akeneye n'igitsure cya papa we undi mukobwa yungamo ati ni ukuri ahubwo mama wa Aran yaragerageje nuko Aran atabimenye ngo akurikize ibyo bamubwiye maze undi mukobwa wari usigaye ati ni ukuri Aran yakoresheje ababyeyi be mu nyungu ze bwite maze mama wa Aran yahise abwira papa we ati ngaho sheri babwire niba uzakomeza kugira uruhare mu kubafasha gusa ndizera ko ubyumva nawe nk'umubyeyi maze se wa Aran ati ok Aran twatanze akaboko wowe uraza ufata akaguru nyumva neza rero guhera ubu ngubu ndarekera gushyira amafaranga kuri konti yawe ikindi kandi sinyiguhaye imodoka kandi ugomba kwibagirwa twa turori wajyaga ujyamo buri munsi ikindi
ugiye kuzajya uza tujyane buri gihe? Arana ati papa no oya pe nzajya nza tujyane hehe se kugira ute? Uratekereza se ko ari ukugira ute? Muri iyi minsi muri kampani yacu turi kubaka amashami mashya, rero dukeneye abantu bo kutubumbira amatafari menshi yo gukoresha. Rero njye nkubona mu kazi kandi buri munsi, ahubwo reka tugende. Papa aranakomeza agira ati naho mwebwe bakobwa ntimugire ikibazo, ndabasezeranyije aranazabitaho kandi neza, n'ibyo abana bazakenera byose muzabibona. Ikindi kandi madamu, nijoro nawe dufite kuganira, humura nakubabariye mukundwa, ngaho bayi reka twe tugende. Mama Aran yasigaye ashima Imana ati ishimwa nyagasani, maze yagira ba bakobwa ati ni ukuri mfite kubashimira, mwakoze kumba hafi. Ikindi kandi ndabasezeranije nzabafasha buri kimwe nzaba nshoboye. Ubwo Aran yaragiye atangira kumenyera akazi, mbese yahise yihinego yo gukorera abana be n'abagore be. Mu by'ukuri bavuga ko gukunda ari byiza, kandi ni ukuri birumvikana pe. Rero tugomba gukunda abakobwa n'abahungu bacu, ariko ntitugomba kwemera ko urukundo rutuyobora, ahubwo tugomba kwiga uko dushyiraho imipaka, cyane ko nk'ababyeyi tugomba guha abana bacu urugero. Rero mu gihe wisanze mu kibazo nk'iki Aran yisanzemo, si byiza kubyitarutsa ngo ubyihunze, ahubwo ugomba kwicara hamwe ukayifatira umwanzuro. Nakoze cyane kubana nanjye, yari Asafobi, ndabakunda cyane. Mukore subscribe kuri Asaf Cinema, dusubire mu y'ubutaha.